muri iryanyu madame Mwemayire. Inama ni imwe rega, ni imwe buriya ntabwo ari inama nyinshi. Buriya uyu umuntu afite ukuri muri we, kuri kumera nk'ukugurumana muri wowe, uba wumva icyo kintu cy'ukuri kitari bukuraremo. Nimba wiyumvamo ukuri, hagarara hirengeye kuvuge niba wumva ko ari ukuri. Gira umujinya mwiza, Kizito yatubwiye, umujinya mwiza utari umurandura nzuzi, ariko nimba ari ukuri haguruka ukuvuge. Reba nk'ubu ngubu mu minsi yashize twari duhanganye n'abantu bafite imyaka mu by'ukuri wumva igushekeje kuba umuntu nk'uwo ngo ahagarara akavuga ko ngo hari ibyo nawe arimo guhangana. Kubona umuntu w'imyaka 28, 9, 32, abo ni abantu mu by'ukuri ukuye muri 27 inkotanyi zimaze zifashe igihugu, ni abantu bari bafite imyaka 2, 4, babantu mbese mu by'ukuri batazi icyatsi n'ururo, bakuze bajyana mutobo, bajyana mu ngando, bajya kuviringita mu bihuru hejuru yo ngiyo mu misozi, nkumbaza iyo babajyanaga bafite ibintu babafidinze barunze mu mutwe ku buryo utamubwira uti rokontrere ni iyi ngiyi, mbese ibyo bamubwiye ni ibyo nta bindi azi. Uwo muntu agahagarara nawe akakubwira ukuntu ngo abona Kagame ngo uko yabonye konvoyi bicaho, ngo konvoyi nimba imodoka iri Kagame, niba ari Kagame ari imodoka, mbega ugashaka igisimbura ikindi ukakibura, ngo nabonye konvoyi, ngo ubwo no kuvuga ko hari konvoyi na Ange yaramutwaraga, konvoyi ishobora no gutwara n'umugore, konvoyi ishobora no gutwara n'undi uwo ari we wese bashaka kukwemeza ko ari Kagame. Unabonye konvoyi ngo ubwo ni perezida, ngo mwita uvugira perezida. Abo ni abantu barwanira ngo ubwoko, biyemeje kuzabugwa inyuma, ngo ubwoko, ngo batutsi, ngo twaje tuje. Nimba waragize Imana ukaba waramurikiwe ukamenya icyatsi n'ururo, ukamenya gutandukanya icyatsi n'ururo, ukamenya gutandukanya ikibi n'icyiza, ukaba muri wowe wiyumvamo kuri, haguruka utitaye, udatinya, kuko gupfa byo ni rimwe iryo rimwe. Ngenda babwira gupfa nk'umuntu wabibonye, nk'umuntu uzi gupfa icyo ari cyo. Gupfa mu by'ukuri nge narabibonye, nabibonesheje amaso, nzi uko bapfa, ndabizi. Rero iyo Imana itagennye kupfa ntaho ujya. Yewe iyo biba ari ibyo umuntu adesida ngo undi arapfa, nge bari badesize kandi bashyiraho imbaraga zihagije. Ntiwambwira ukuntu abantu 8 b'abagabo bafite imbunda, bafite agashoka, bafite imiri, bafite imihoro, bagushorera ufite imyaka 23, uri vulnerable, uri umwana w'umukobwa, nta kindi kintu ufite, bakagenda bakakwicisha izo mbaraga zose, ukabyuka ugahagarara. Uyu munsi ukabura aha ngaha, ntushaka kunyumvisha ko umuntu aguta muri metero 15 yizeye ko uri gupfa rwose, ntiyirirwa akurikizayo n'amaso, nta nabaza ngo uyu muntu azahava ate. Reka da, agiye ari shuwa ko upfuye. Rero gupfa ni umunsi, gupfa si umuntu ubikugenera. Niyo abikugeneye bikemera, ntabwo aba ari we wayumva ko ari we, ariko mu by'ukuri iminsi yawe yo kubaho Imana iba yamaze gushyiraho, iba yarabishyizeho kera ko niyo ngiyo uzapfana imyaka 23, nta kindi kirengaho, nta kivaho, niyo ngiyo. Ngiye rero ntabwo nari umuntu wo kumara imyaka 50, no, ntabwo byari gushoboka iyo biba bitangwa n'umuntu. Nawe rero nimba urimo gutinya gupfa, n'ubundi se kuzapfa, nta nubwo uzi n'ikizakwicaye, ntacyo uzi, you don't know, ntabwo uzi ikizakwica. Haguruka uvuge, koresha igihe cyawe neza kandi ugikoreshe ibikwiriye. Nimba ari ugupfa uzapfa, ibyo ntacyo byo bitwaye, ibyo nta kintu bitwaye. Rero nimba ukuri kukurimo, reka kugurumane, reka gushayininga, vugisha ukuri, bivuga uko biri. Ibyo kubaho no gupfa byo si ibyawe. Urakoze cyane madame Felicite Mwemayire. Ndavuga mu magambo makeya kuko mbone ya minota yagushiranye wa mugani wawe. Umuntu umusaza Matata ni ujya avuga ati jewe mvuze iby'u Rwanda namara n'amezi 6 mvuga ntaruhuka ntanasinzira. Rero ibyo mu Rwanda tubivuze twakwiriza umunsi tukazanakomeza amezi 6 agashira. Ndagira ngo mvuge ko mu by'ukuri mu Rwanda nyine twagushije ishyano. Ubutumwa umuntu yatanga nubwo kugira ngo
abanyarwanda iryo shyano rive mu Rwanda turigangahure tugangahure igihugu cyacu. Njyasaba abapadiri n'abapasiteri n'abayimamu n'abandi ko umunsi u Rwanda rwabohotse bazagenda bagatera amazi y'umugisha ku mbibi zose z'u Rwanda, ndetse byangombwa bagasoma n'ubutaka bw'u Rwanda kugira ngo bugangahurwe, kuko nk'uko generali yabivuze harimo amaraso menshi y'abanyarwanda. Iyo ntsinzi babyinaga bari muri messe des officiers hariya muri Kigali n'ahandi, hari imirambo yabaga ikiryamye ku muhanda idashyinguye, barimo kubyina intsinzi, barimo kuririmba intsinzi bana b'u Rwanda, mu gihe hari abantu bari bakiryamye ku mihanda bagiye basimbuka imirambo yabo. Rero nagira ngo abo babyinaga intsinzi, abo bamennye imireti bakarya amagi, nta watsinze, ahubwo abanyarwanda twese twaratsinzwe kuko ari amaraso y'abanyarwanda yamenetse. Ntago uri umusirikare nyawe wajya kubyina intsinzi ubona amaraso y'abanyarwanda yamenetse angana kuriya ngo uvuge kutsinze. Ni nabyo general yavugaga, avuga ati se ntarabarebaga nkumva se batsinze iki? Ntacyo batsinze, kuko buriya niyo ntsinzwe ikomeye cyane, gupfusha abantu bangana kuriya, abana, abakecuru, abarwayi, imfubyi, byose bigapfa, warangiza ukajya kubyina ngo intsinzi. Umusirikare mwiza nutahukana intsinzi ariko yabuze abantu bakeya, habe no mu basirikare yewe. Buriya nta nubwo no muri izo nkotanyi dushobora kumenya umubare w'inkotanyi zapfuye uko zingana iki. Ba bantu bose mwabonaga bava mu Rwanda bajya mu nkotanyi bari he? Hari abo mu kibona ntibagiye bagahera. Nta ntsinzi yigeze iboneka mu Rwanda. Rero inkotanyi ntabwo ari gusa kuba zaragiye muri gereza special ya Ruhengeri zikemera hakaba intambara yo kubohoza bariya bari izindi n'abandi. Impamvu mvuga ko twagushije ishyano, dufite abantu bitandukanye na buriya butegetsi bw'inkotanyi, rimwe bakaza bagaceceka, iyo tugize amahirwe baraceceka ntibongere kugira icyo bavuga, ariko noneho ahubwo bakongera bakaduhindukirana, bakongera bagakorana nabo. Ariko muzi bari abantu bari izindi akamaro bagiriye ziriya nkotanyi, nubwo zabituye kubica, muzi imigambi bazifashije, nubwo zabituye kubagirira nabi. Twebwe rero ubu opposition y'iki gihe dufite ingorane zikomeye zo kuba dufite abantu bava mu Rwanda bazira systeme. Reka mbonereho no gushimira generali we yitandukanyije nawe, bakaza rimwe bagaceceka, ukababura ukagira ngo nta n'abahaba, cyangwa se bakaba bahari ahubwo barimo gukuramo gusisa amakuru bohereza bakajyana i Kigali. Abo nibo bantu dufite, tukagira byensire n'abandi bake cyane byibura bagerageza, barimo ba generali bavuga bati twitandukanyije n'ibibi, barimo n'abapadiri n'Imana avuga ati yewe aho kuba imbwa nabimva, aho kuba padiri w'ikiduma utavuga nabireka mukajyana n'ubwo busenyeri bwanyu mukajyana, ariko nkavuga ibintu uko bimeze, nkaharanira abanyarwanda. Ubuseranire ko yaba musenyeri nkuko Kambanda ari musenyeri, cyangwa n'uriya nahoze numva mu musenyeri wa Kigali uvuga ngo Kagame niyo mpano yonyine twabonye Imana yaremeye u Rwanda. Kagame niyo mpano Imana yaremeye u Rwanda kugira ngo amara abanyarwanda abatsembe kuriya uri umuntu w'umusenyeri. Niba rero abo basenyeri dufite nibarorera ubutumwa natanga subuye ubutumwa ko abanyarwanda kugira ngo bahe ubutumwa bameze nk'aho amatwi yabo afunze. Hari abantu nigeze kubona bavuga bati abanyarwanda bisaba guhozaho, kubabwira bisaba guhozaho, ariko tuzageza n'igihe tuvuge tuti ibyo kubabwira noneho nibihagarara, kubera ko niba FPR itarabanukira izabanukira ryari? Yaboze bingana iki kugira ngo mwumve ko inuka irimo gukora bibanukira, ubwicanyi irimo gukora bubanukira, kugira ngo muhaguruke mufatanye n'abandi kuburwanya? Ntabwo ibi mbabwira njyewe Jean Paul mbibabwira, ntabwo ari uko ndi hanze. Jewe namaze imyaka irenga 15 ndi mu Rwanda mpanganye na FPR, njya mu mwanya bakawunyeguzamo, njya mu ntuza mu buyobozi bakabunyirukanamo, kubera jistoma kubabwira ibitagenda. Iyo uvuze FPR ibitagenda, swatira kwica cyangwa ikakwirukana muri iyo myanya yabo. Abantu benshi bari hanze b'abanyabwenge bize bazi ibintu, bose ni abantu bagiye bava mu Rwanda bananiranywe n'iriya FPR. Rero dukoresha ubwo bwenge bwacu. Abantu bari mu Rwanda baduca intege b'intore jistoma n'abo bakorera agatsiko, ntibadutera ubwoba ngo badukanga. Iriya systeme ntabwo ari systeme ikomeye, kubera ko systeme ishingiye ku kinyoma nk'uko twoze tubivuga, ni systeme
irindimuka mu kanya nk'ako guhumbya kiba gihari ari ikintu cy'igifantoma abantu batinya ariko iyo abantu bagihangamuye ukagaruka ukavuga turi ko kangiye kureba cya gicucucucu nahoze mbona cya fantome usanga nta gihari usanga mu bintu byose bavugaga nta bihari abo basirikare bitwaza ni abavandimwe ni inshuti ni bene wacu uyu munsi ngewe kuza kunkangisha ko ufite abasirikare 100,000 ngahe sinzi noneho n'umubare w'abasirikare bagezeho ariko wibuke ko abo basirikare batunzwe n'abanyarwanda nibo babagaburira nibo babambika nibo babishyurira imodoka babishyurira amasasu barwanisha abanyarwanda baramutse babimenye ibyo bintu bakabyumva neza bamenya yuko systeme barimo ubutegetsi bafite hariya bashobora kubwihindurira bakabukuraho natanga rero message ya nyuma yo kubwira abanyarwanda sezera mbese muri iki kiganiro agari message ya nyuma ko singiye gupfa mvuga nti abahutu abatutsi abatwa abasope kuko ngewe akenshi nkunda kwivugira abasope kuko padiri we arabizi kera n'intumwa zarandikaga zikavuga ngo ibaruwa twandikiye aba naba ngo ariko cyane cyane irareba kanaka na kanaka nangira ndavuga n'abanyarwanda dufite ibibazo bikomeye ariko cyane cyane abasope ni babandi babaga mu Rwanda kuva ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 mbere y'uko umwaduko w'inkotanyi zitera abo nibo bamburwa abo nibo bicwa abo nibo bakuriweho akazi kubera kuvambura indimi no kubacira za diplome abo nibo bitwa ibigoryi nibo bitwa ibitera hamwe nibo bitwa bya haduyi nibo bitwa ibyo bizina byose bibaho abo bantu niko bameze bafatwa nk'abacakara mu gihugu cyabo abandi nabo bafite ibibazo kimwe n'ibyacu nibo bakwiriye gufasha abo iyo groupe iri vulnerable kugira ngo ive muri ubwo bucakara babafasha d'abord kubwira abana babo ko abo bavuye hanze bafite abana babo bari mu gisirikare nibo bakora ibyo ngibyo kwabwira batari ku ibintu mukora ntabwo ari byo kuvuga bati ni gute muri MTN muri Rwanda ya ugenda ugasangamo abantu bamwe butubavutumwe bururimi rumwe nzo bimwe kikara kimwe abandi bari hehe abaturage babayeho bati ese haguruka uve Nyagatare haguruka uve mu mujyi Kigali ugende ujye kure cyane mu cyaro ujye gusura baba abanyarwanda babone ko mwifatanyije ni nabyo general yahoze avuga ati nararebaga babyina bavuga ngo twabatsinze ese mwatsinze bande abo bantu muri abanyarwanda kuko niba muri abanyarwanda ntabwo mwakwishimiye kubona imisozi ngo mubone amazi ngo muvuge ngo tubonye rwa Rwanda rutemba amata n'ubuki rutarimo abanyarwanda miliyoni 3 zahunze cyangwa enye simbizi izindi zapfuye izindi ziri abandi bari mu marira n'agahinda wowe ngo witwe kuri umunyarwanda ibyo ariko wenda n'ay'intambara ni strategy z'intambara nuko bayirwanye ibyo ntabwo bitureba nta kibazo nubwo umuntu abyinjiyemo ataburi cyo bikuramo ariko nyuma yo gutsinda se noneho byatsinze yawe abanyarwanda ubafasha ute ubayoboye uti nahoze mubivuga biriya muvuga ngo Marel Oveg nyirimbugita n'uyifasha ikirindi nibo batsinze inkota barimo kwikoresha uko bashaka amateka azabibabaza rero turasaba abanyarwanda yuko bashirika ubute bagashira ubwoba bagahaguruka bagahangana n'abariya abantu bakabwira bati burya si buno mwaratwishe n'ibyo mutugerekaho genocide mutugerekaho ibiki byose ariko ibi byarangiye imyaka 27 voire même 30 irashize muri mu mutwe kuko rega hari umuntu umaze imyaka 30 ayoborwa na FPR aho FPR yateye igahita ifata bwa mbere hari umunyarwanda kubwira ati gene yowe na FPR imyaka 30 irashize aho barahari bazabyumbana za FPR yafashe mu minsi ya mbere imyaka 30 rero irarangiye abanyarwanda bari kuri ubwo butegetsi nibababwire bati ni muhagarika ibyo bintu murimo gukora cyangwa se abanyarwanda twisubize ubutegetsi ni ibintu bibiri byoroshye abavandimwe bacu bari hanze bahunze baturutse hanze mu bindi bihugu yaba Burundi bari agenita abajepe murabizi ukuntu mwakwitwa gudufuni kubera igifaransa cyanyu no kwiga muri za university abaturutse muri Kongo bamwe bitaga bazayirwa ure ni muzayirwa zayirwa kuya abo nabazayirwa nta nubwo ari n'abanyarwanda bo ntibanabita n'abanyarwanda babita bazayirwa barya abana babaye mu gisirikare bose uzarebe nta mazina yabazwi bitwa bazayirwa bari ni bazayirwa
muri Tanzania abo ngabo nabo bafite uko babatwara. Abantu bicaye ku butegetsi bafite imbaraga nabo ngabo Flora yahoze avuga kagatsiko kabasage bari abavuye Uganda bicaye hariya nibo bica bagakiza. Undi wese ugiye gutekereza arabanza akavuga atari ko kabari babitekerezaho iki, ese ubu mbikoze byagenda. Nta wundi muntu operatinga afite liberté nk'abari abantu mu gihugu. Nta wundi muntu ushobora gukora ngo akore nk'ibyo ibingira yakoraga yumva afite liberté. Yaba muri bari abasirikare bavuye mu mashyamba ya Kongo, yaba bavuye i Burundi, bose bagomba kubanza kumenya ngo ese bigenda biti. Kandi koko zitwamo nkuru Kagame niwe musajya mukuru, niwe uyobora u Rwanda, nawe upanga abo bantu bose. Ibyo ko muri iyi minsi numvise ko ngo yasize abahaye noneho abavuye i Burundi. Bungubu intambara ikaba ari yose. Bimwe Magane yavuze ko agatsiko kicaje ku butegetsi kagiye gushwana ku buryo bugaragara. Bavuye i Burundi, abavuye i Bugande ubu barameranye batyo, barahanganye kubera yuko abateteshwaga wa mwana wahabwaga umuheha kavuna undi batangiye kuva kwibere, batangiye kubona ko nabo bishoboka. Rero igihe kirageze kugira ngo buri munyarwanda wese ahaguruke, cyane cyane abaga mu Rwanda avuga ati iyi ni gakondo yacu, tuyiharanire, nimuze dufatanye, ibindi byose bizagenda neza. Murakoze cyane. Nuko rero dusoza, je rwose sinshaka guca ibintu ku ruhande, ndifuza ko umuntu wese abivuga uko abyumva, dore ukuri uko guteye. Twasobanuriye abanyarwanda icyo abavantara bivuga, ngo ntabwo twashakaga gutsindagira ijambo abavantara, twashakaga gutsindagira icyo rivuze. Abantu bamenye ko ibibazo ubu turimo guhangana nabyo tutabiciye ku ruhande, turabizi neza ni ibibazo byaje ku mugongo w'inkotanyi, byaje ku mugongo w'abavantara umunsi batera igihugu ku itariki ya 1 z'ukwa 10 muri 1990. Rero umuntu yamaze kumenya aho ikibazo kiri, ni bimwe bavuga ngo ibuye ryagaragaye ntiriba rikisha isuka. Ibibazo abanyarwanda bafite byaje ku mugongo w'inkotanyi. Nimurebe ibibazo uko biri, rubyiruko nimureke bya bintu bagiye kubozamo ubwonko hirya aho. Reba ikibazo uko kiri, gikemura ukirebesha amaso, bigukanga ngo ubike umutwe. Haguruka, hanga amaso inkotanyi, uzirebe mu maso, uzibwira uti stop, enough is enough. Igihe ni iki cyo kuvuga ngo turabyanze, turanabyanze, ariko turabyanze kuko birarambiranye. Turambiwe guhamba, turambiwe gupfusha, turambiwe ubupfubyi, turambiwe ubupfakazi, turabihaze. Nimuhaguruke mwanga ibi bintu. Umuntu wese ubyiyumvamo nta nuzaguforsa kuvuga, uzashaka aho uvugira n'ibyanguhagarara no ku musozi uvuza induru. Igihe iyo cyageze kiba cyageze. Ni nk'uko bavuga ngo ugiye gutangira amazi, ngo urubaka urugomero, amazi ntibayatangira. Umuntu rero nawe wamaze kubyiyumvamo burya ntibamutangira. Ni nk'umwana uri buvuke nta cyo wakora ngo arare mu nda, araravutse tu. Nuko ibintu bimeze. Inkotanyi muzirebesha amaso, mureba abantu bateye igihugu bakazana ubwicanyi mu gihugu, bakemporuta ibintu amaso yacu atigeze abona. Ni mubarebesha amaso mwibatinya, n'ubundi urabatinya bakakwica, urabatinya bakica uwawe. Ni mubarebesha amaso kuko the sooner the better. Uko bikorwa vuba niko bigira akamaro kurushaho, kuko uratinda batumareho abantu. Nihaguruka wireba ku wundi, wowe haguruka mu gihe cyawe, undi nawe igihe cye nikigera azahaguruka. Ni muhaguruke murebe mu maso y'agatsiko, muharebe mubabwire ngo no, stop, turahaze, turarambiwe. Murakoze. Ngewe urubyiruko rwose rukiri muri biriya bintu byo kubeshya ngo ntavuga nkiteranya, ngo aba bantu bari hanze nabo ngo mfiteyo umuntu mu Rwanda. Ubuse ufiteyo umuntu se birangira batamwishe, baramwica rwose wacecetse pe, ukabura naho utakira, kuko ikibazo cye ntuba warigeze ukigaragaza, icyawe uba waragipfukiranye. Iyo upfushije bagusaba guceceka, ugaceceka, kuko n'ubundi ibibazo byaba byaraje ugaceceka. Ntabwo wajya gutabaza rero ibintu n'ubundi ari uko byarangiye. Niba utarigeze ugaragaza ikibazo cyawe, ubwo nyine nihaza n'ikibazo nk'iki ngiki cyo kwicira, ntabwo ndumva waceceka, kuko ntacyo uba ugiye gutabaza ngo bimare ibintu utavuze kare kandi warabibonye. Ntawe nshiri urubanza, ntawe nemeye mbisinde, uwumva guceceka bimufasha nta kibazo. Ariko ureba uwo byamaze kujya mu mutima we, muri roho ye,
ngenzi ko iyo umuntu yamaze kwiyumvamo ishyaka rimugurumanamo ntabwo araracecetse aravuga. Nimba wiyumvamo ishyaka tobora uvuge n'ubundi hapfa wavutse tobora uvuge. Murakoze. Nge niyo nama nagira abantu, mwibanza kuvuga ngo nimvuga ibi baravuga bari cyangwa nimvuga ibi baravuga ibi. No, bimenye bivuge. Urabizi ntago ari ibanga zaje ku manywa umunsi ntibuka tariki ya mbere tujya tubona Burende zuzuye umujyi. Nibwo bwa mbere twari tubonye Burende, nta hantu nari narigeze mbona intwaro na mbona umusirikare mbona Burende. Tubona ibimodoka bigenda ku masheni, tubona ibitangazo uwo munsi. Niwo munsi twatangiye guhuraho n'ibibazo kugeza uno munsi ntibirahagarara. Rero bitubwira ngo ni ibibazo bindi byamanutse mu ijuru, ni ibibazo byazanywe nabo, bananiwe kudufasha kubikemura, bafashe igihugu bananirwa kugiha umudendezo, none birarambiranye. Muhaguruka umudendezo tuwushake. Murakoze cyane. Murangirije kujambo kuza. Hari ahantu nanyuze mu ishyaka rimwe ntari buvuge, naryo ririmo n'umuriyeto na generali we nta nubwo araba generali. Narababwiraga nti ese mwatumye generali tukajya tuganira kuko ati waya bati ntago tumutumira. Ese mwazanye noneho uwo muriyeto na generali akajyaza mu baturage nawe bakabaganiza bakanamubaza n'ibibazo. Bati ntago bishoboka. Rero ibitarashobokaga uyu munsi birashoboka. BM narabwiraga nta muntu ni general ariko ni engineer de guerre, ashobora gutanga ibitekerezo bishobora gufasha muri ibi bintu byose murimo. Ntibyakunze icyo gihe, aho ibyo nasabaga ntibyashobotse, ariko uyu munsi ndanezerewe ko bishoboka ko nshobora kuba nakwicarana na generali engineer de guerre BM tukaganira. Ni nabyo abanyarwanda baba bashaka, nibo byo baba bashaka ko haza abasirikare ntibabe abantu baba kuri high level bo kwigira ngo ntabwo tuboneka, abantu bakabatinya, abantu bakamubona bubika umutwe, kwicisha bugufi nk'uko nguko ukaza abasirikare bakegera abaturage bakaganira bakabagezaho ko bumva igihugu cyayoborwa. Nge mba mbona ari byo u Rwanda rukeneye. ndabimushimira rwose uburyo yicisha bugufi akegera abaturage akaza kubasobanurira uko abona u Rwanda n'abanyarwanda babana neza kurenza abandi bigira nyine ibigirwamana. Iyo tuvuga ruriya rugamba rwo kuvuga tuti abanyarwanda turibona dutya, bameze batya n'abandi bameze batya, ibi ubundi turanasaba n'imbabazi abanyarwanda. Ibi kuba haciyemwo iyi periode nakwita ko ari periode y'imyaka 27, ibi bintu bitaba. Ubundi byari byatangiye biza guhagarikwa na Kagame amaze nyine kwiba ubutegetsi. Byatangiriye hehe? Byatangiriye kuri iriya hoteli yabaga hariya hafi na radiyo Rwanda yitwaga ngo ikira, twaganye ari 5 diplomate. Hari akandi kantu bari bashyize, akandi kantu harimo jaride nini, harimo akantu k'akazu gato cyane ariko ni ikijaride kintu barahagurishije, ibintu byose barabiriye baratwara. Icyo gihe kumva ko ari 5 juillet. Icyo gihe niho hatangiriye inama nk'izi ngizi. Icyo gihe nakoraga muri komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge twandika ama invitation, bari abamuzengurumbe, abasirikare bakomeye, aho bicaraga nk'uko bagatumira abanyamashyaka bashaka uburyo iki gihugu kigiye kuyoborwa. Ntekereza rero ko ibi ngibi ubundi ibyo nibyo byari gukomeza bikavamo uburyo bwiza bw'abanyarwanda bakwiriye kuyobora igihugu cyabo. Ariko baje bihise babihagarika, aho abantu bari batangiye gusakuza no kuvuga uburyo inkotanyi nazo zisha abantu, bavuga bati ariko babikoze nabo bazahanwa, intambara iravuka, ibiganiro babikuraho barabihagarika. Rero ibi biganiro dukomeze tuganiriza abanyarwanda, tubereke ko igihugu kigomba kuyoborwa. Hanyuma wenda abanyarwanda bari bo binanirwe, ariko twaberetse ikigomba gukorwa, twaberetse ko abahutu n'abatutsi bagomba kubana, twaberetse ko abasajya n'abasope bagomba kubana, apana kubigira miti. Ibyo rero nitumara kubyereka abanyarwanda hazavamo igisubizo cyiza abanyarwanda n'u Rwanda bazagenderaho. Shimire abanyarwanda badukurikiye n'abazadukurikira mu bihe bizaza.